Mwana bibaye gute ko mutari kuvuga? Gira hano cyama. Ntabwo bawe wicara ahangaha umutize tumukure. Iki ngiki ko makere yawe negerega. Makuru yawe Ni meza nanjye. seko dukoza makuru kandi twe duturanye. Simani wari Wagiye wagiye. nimba mbaze gukina. Ni bera ari inyuma. Uracyari muzima? Kasubona narapfe basi. Gupfa byonyine se? Ahubwo waranaboze. Ndaje urabona ndi kugenda ngo naraboze. Umuntu aboze aragenda. Ese yaguze uko abantu babura bahagaze. Reka ibyo ni ibyawe. Ndahagara ndagenda. Nagaze turebe amaguru yavuye. Aya bariko ndahagarara neza ubwo wewe wasanga ariho barabuze. Nese ndimo nakubwira ngo bingere. Ariko se ababyiga atari kujya Reka mu nzira. tubabwire murimo kuganira cyangwa murimo guteretana. Turimo turatongana. Ngaho ndabamara impaka. Ariko se n'ibigofero ajyana iby'abasaza wabinaza. Iyo ngofero mani yinaga. Bimeze neza bibi. Ahubwo twashaka kuntu tureba twashaka akazi. Ubu uricara ahangaha wahoreye ahangaha ikibuno kiri gukurya. Uraguma aho ngaho paka. Cyabana ngo ndabona turahumiye ahangaha. Simbizi ahubwo. Ufite ibikoresho by'abafundi ninde? Mva kandi ibikoresho by'abafundi. Ese mwebwe nimba iwanyu mwaravutse muri abafundi. Ariko dana ko turavukana. Ese nimbi arata ikazi k'abafundi atani keza. Ako ngako ni keza. Ahubwo hayi wenda no kubyina urumva? Aho ngaho kubyina aho ngaho urakubitamo ubupozi. Kubyina se urabikurayo uranabizi. Ko muzi kwinaga mu kwerekamo akantu keza ya pose gusa. Nako nyene. Basi we tugenda hari utwereka kawe. Ninakwereka si biki kujuranyisha urangaye. Basi wowe ingofero weho uzi kubyina. Ngenda bizinda nakurusha. Genda hari yafata. Tugiye banza wicare utuze. Bosi waje yaje. Amuzi? Agurwa tamenya gusi. Agurwa nyine turi mu twe. Ariko mani ni Egera aho ngaho uganire neza. Bosi nakazi ufite ko Nose mani ko nari mbonye mwari mwicaye mwari mubimuri. nuko twavuze icyo dukora. None se nk'ubu ngubu mwaba mufite nk'akayi kazi nk'ubu ngubu mwaba muvuga ati mugiye gukora. Twige nyine urabyumva twige nyine kose ko waduha twagakora. Nose nk'ubu mwashobora nk'iki kano kanya. bose kuzana. n'ubufundi. Twagakora. Iwanyu wasanga n'abuzukuru b'iwanyu mwari muri abafundi Ariko pe. se Nose mani nk'ubu ngubu kweri ubu rero nimba ibintu byose byanze. Ubu hari akaboro mfite twagenda mukagakora uri bwacemo akabaruza kuza kubona ari bito. Tugenda. aha ngaho twimanukire tugende. Bagenda ariko. Yesu hano dukorera ni ubu ngubu Mweze muri Wagira ngo naho nakoze. aha ubu ngubu rero buri muntu mwese ubu mugiye kubyina sibyo? Ni njye naza kuza gutoranyamo uwatsinze uri kumva uwatsinze amarushanwa yo kubyina uwumva nyine uko yizeye nyine mu kubyina n'ibindi byose. Uwo rero niwe nibwaze ngiye kuza guhitamo ubwo mwite Zitangira. Watanditse. Zitangira. Mbaka yawe. Nza wipange neza shatu banza twireke boss ko durenze. Bose ikinywaji kihagaranga. Tangi. Twese turakabyinira rimwe mwumva. Mubere ko ibintu bigiye kugenda ndabona mwese muri kubyina ikintu kimwe. Sinzi ndabishora mwabyina ibi ngibi byonyine ahubwo ikintu mugiye gukora buri muntu agiye kubyina ku giti cyiwe. Cyane. Mukora akantu buri muntu abyina ku giti cyiwe ndebe urusha mugenzi we abatabishoboye gato. Aramanzuye. Jewe Urabana. Mwese mwaje nanjye tangiye. Mukora akazeru. Akora akazi.
Aragakora nta kibazo. Ni kumvura gazeri nyine iso kuti mumera amashi ndose kandi Watanditse se. utatangiye kunanira Hasta me ponen muy batata. Uyu nguyu yaratsinze. vai deixar vai dentro Gina imbere kuza dave. Bareba. wowe ibyo byakunaniye birana ntabwo ari nakora Itonde mazungu. gukorera ntabwo ari kuriya njye nabyiboneye nabibonye ubwo nta nubwo ari nako babyina nanjye ubwanjye nabyina wowe nkakurusha urimo urabyina ibyo ngibyo Bashaka kujyaho nawe turebe. jyaho twereke nose ubu mugira ngo muri mwebwe nimbisha kubyina usibye ko mba nicecekeye aho basi jyaho twereke twebwe ko turangiza kubyina twanarusha nimba rusha nyine muri za mishyire none tugomba kutwereka kuko nyine na zozi twereke njya kubasuzugura mbanze mureke mu gake mbyine njyewe byina twereke ibyo dushaka wowe wabyina iyihe yagutya mu gati wowe ubyina Ya izi. kutoka wowe wabyina iyihe nta yindi uzi itari iyo ngiyo ni iyihe iyo ngiyo noneho nanjye mbyina mbere peta y'ikuzingahe zishaka zose izo nshaka zose icya mbere ngiye kumanza mbyine iyo nguyu sibyo iyo yabyina nindangiza nkora imbyino yindi numva nishakiye ngiye kandi burya njye nkunda gukurikira Diamond cyane burya ubwa Diamond bumwe na bumwe ngimba mbuzi Nanjye avuga hano mu Rwanda. kuri Diamond ufite imyaka ingahe kwanza wo gukurikira Diamond Nibwo naba mfite ibiri ariko Diamond ndamuzi. none ubu ngubu ngewe ndaje mbereke kuntu ngiye sibyo nubwo natakibyibuka naje gukora bigenda binshiramo ariko bigaragare ko kera nakoraga iki nari nzi kubyina sibyo iya mbere ndabanza mbyine type sibyo nongere mbyine type kangahe type ya kabiri kandi muri mwebwe nizo mwabyine nizo za butterfly mba na za butterfly mba na za super sinzi n'ibyari nabonye namwe ubwanyu mutabizi neza Nawe nyine nitwereka. oya ntabwo ngiye na butterfly se bakubwira ko buri muntu abyina type nyibyine ubwo nabyigana kandi cyangwa icyo cyo niyo nanayibyina Icyakwereka ko watinya nikiri gutuma nikiri gutera. tangira nagira mbyina aha ubu icya mbere nababwiye ko ari type ya mbere igiye kumenya mbyina cyane okay natangiye mu wace neza bazabahamagara nawe uzabe muzi kubyina amashyize mu nyongera imbaraga aha kakanze mbere kakandi ako ni akambere kavuyeho Diamond atera ya ndirimbo niyi Ngiye se. anayinamo imwe bagira mu mavuta murakazi Anabisherishe. oya ntabwo turazi Diamond kenyereke mbonye namwe mwese mutari no kuyibuka reka nze mbereke noneho akandi kantu ko ngiye kubyina sibyo hari ako bagiramo amavuta wowe urakazi rike ase kuri murabyina muri muyihanagura wagira ngo wakarajya amatoto ariko se boss ubundi boss nyabaki apu nta n'ikintu umaze boss ahubwo ikintu gikurikiyeho twishure kuko watumye ngo twanarushye twishure buriya boss nitumufata natwe Kumwangiriza ibyo mu nda. gusa se n'ibihaha turabikura Ndi boss ya. tugende se Nta kibazo.
dore bosi so niyo bosi baba batubwira si mwe watuzanye ubundi dore ubwo yambaye nawe mwakoraga biriya byose muzi ko ngende bwabishyure ubu se mwabona amafaranga yo kwishyura ngewe nayakora he ahubwo ntababazaga nimba hari ahantu muzi nk'akazi ko gukanika mwambwira